kwemera abantu bakwanze, akakwemera we nk'inshuti yawe. Amen, amen. Uzi Imana itaguhana abantu baguhanye, uzi Imana igukunda abantu batagukunze, uzi Imana igutarura abantu bagutaye, uzi Imana kwimana mu maboko y'ababisha bawe, uzi Imana itaturura abantu baciye iteka. Dufite Imana itaturura abantu, amen, abandi baciye iteka. Imana ikaguteturura abantu batagikeka, ariko igatungurana kuko ari Imana yatwemeye nk'inshuti. Uzi inshuti kwemera mu makuba, uzi inshuti kwemera waba uraye, uzi inshuti kwemera umuryango wagutaye, uzi inshuti kwemera. Ndabaririmbira ibyo wapfiriye yankunze mfite ibyo. Amen. Hari ijambo Imana yashyize ku mutima ashaka ko tuganira. Amen. Zanye ijambo rivuga ngo ubwiriwe uwo ari we. Mbese ahiriwe umuntu umeze ute? Haleluya. Mama Pierina yavuze byinshi akajya avuga ngo mwarimu araza avuga ibi ndabyumva, ariko yatwemeye nk'inshuti. Kirya gihe buriya yatwemeye nk'inshuti. Byari bikomeye abantu badutaye, ariko yiratwemera. Haleluya. Ubu rero kuba batakwemera nta kintu bitwaye kuko ufite uwakwemera. Amen. Uyanyemeye nk'inshuti ye. Haleluya. Ndabyibuka buriya mwagiye muvuga byinshi mushimashima mu nkovu murayishima. Amen. Ndibuka umunsi umwe nagiye ahantu nagiye gusenga. Umuhanuzi arambwira ati ibintu birakaze, birakaze. Nasubira nyine ko bikaze nyine. Imana igiye kukurenya ntinukuri. Ikimbwira ngo igiye kuntega nsanga inteko yateranye. Umuhanuzi wundi asanga undi muntu wo mu muryango aramubwira turabizi ati umupasiteri witwemeye yakwibye ibitungo, ariko yanyemeye nk'inshuti ye. Haleluya. Yanyemeye nk'inshuti ye. Nja kubabwira inshuti itandukanye n'izindi nshuti, nja kubabwira inshuti idahana, nja kubabwira inshuti uyikomezaho ikakugirira umumaro, nja kukubwira inshuti itanyuranye indimi ivuga ururimi rumwe ikarusohoza, nja kukubwira Imana itandukanye n'ibigirwamana. Haleluya. Rangije aravuga ati yibye ibitunguru yakwibye n'umuceri. Ubu se ubundi nafite ishakoshi nashyiramo ikiro cy'umuceri kikajya uko mu byumba. Aravuga ati karaba se wabyemeye? Arambwira ati ntabyemeye nyine ko Imana yabivuze se. Ngiye tujyanye mu buvumo ahantu njya gusenga amasengesho y'iminsi 7 uri kwibwira nti uzaza ryari wima ingoma yawe. Byari mu bihugu. Haleluya. Amen. Arambwira ati nubwo ameze bityo utaransaba imbabazi ntibikunda. Nabwira nti ibintu iyo bitakundiye abantu ku Mana birakunda. Haleluya. Ku bantu byari bijya bipfa gukunda, ariko ku Mana iyo bikunze bikunda bikunze. Amina. Ndangije ndavuga ntabwo ibintu bikira urugamba rurashyuha. Abahanuzi rero bapfuye amaso b'abasaza bose banderanya batisaba imbabazi. Ijambo ry'umukira rigira imbaraga nako Bibiliya ibivuga. Rangije arambwira bati saba imbabazi. Nawe ngaho ese mwamese kuko nabyiba nkagera nko kuri mapere ubundi ndebye urana ndi umujura se ufite ikihe kiba nibyo ibitunguru na pavuro. Icyo gihe byari bineze rwose niyo waba ufite ijana wayitwaraga mbere kwe. Ambwira ati rangije ndavuga nti ntacyo
Haleluya. Nari najyanye na tante usengera muri ADPR, arangije ararira. Arambwira ati ariko mwana wanjye, ibi ni ibiki? Ntabwo ntibi bizarangira. Nkaba nari narose ngo ndi kwigaragura ku buriri, ngo ni kuputa hasi umuntu anyirukankanye. Rero umutwaranye ndamubwira nti ndose umuntu anyirukankana w'umukozi w'Imana nikubita hasi, ibiri bubu byitegure. Nyuma reka tujye twerera abantu imbuto. Nyuma abonye abikoze arangije arambwira ati ariko se undi mwasengaga bamubeshya, murakijijwe ntimukijijwe, mwasimbutse inkike ntajya simbise, ntabwo icyo nzi cyo nuko nasengaga, ariko mu gusenga havamo gukomera. Haleluya. Nudasenga ntuzakomera, uzahura n'abagabo baguca intege, ariko komera. Nzanye ijambo rivuga ngo umuntu uhiriwe uwo ari we. Fatira Bibiliya yawe twinjire mu ijambo. Mwakirigise ngenda numva nibukana Imana igiye kuri kisi igisuzuguriro, ndabyibuka. Haleluya. Jya wibuka ineza y'Imana bizatuma utagwa. Reka dusome Matayo igice cyaho cya 5. Ijambo Imana yanikize ku mutima guhera nijoro. Nejo ndi gusenga mbaza Imana, nese Imana ukeneye iki? Ukeneye ko mvuga iki? Muri njye harimo amagambo menshi, ariko numva ijambo rinjeho. Numva ijwi rirambwiye ngo mbwire abantu banjye, ubambwire ngo umuntu uhiriwe ni muntu nyabaki. Amen. Reka dusome twihuse ducogoze uburyo umwete. Yesu yerekana abahiriwe abo ari bo. Abonye abantu benshi azamuka umusozi, amaze kwicara abigishwa be baramwegera, aterura amagambo ati hahirwa abakene mu mitima yabo, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Hahirwa abashavura, kuko aribo bazahozwa. Hahirwa abagwaneza, kuko aribo bazahabwa isi. Hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka, kuko aribo bazahazwa. Hahirwa abanyambabazi, kuko aribo bazazigirirwa. Hahirwa ab'imitima iboneye, kuko aribo bazabona Imana. Hahirwa abakiranura, kuko aribo bazitwa abana b'Imana. Hahirwa abarenganyirijwe gukiranuka, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Hahirwa abashavura. Hari igihe ushavura ukagira ngo Imana ntiri kukumva, ukarira ukabura uwaguhumuriza, ariko Yesu ajya arengera abadafite shinge na rugero, bakongera bakabaho. Amen. Haleluya. Ndabyibuka, sinzabyibagirwa, iwacu barateranye njyana umwana wa kabiri, kuko nta kintu nari mfite. Ariko Imana ikamubwira ngo ujya umwana wa kabiri nzakugirira neza. Ntireka ubushake bw'Imana burasharira. Ndangije mubyaye, umuntu umwe arazambwira ati ariko ubundi ibintu byanyu nibyo kubyara. Ibaze nkurikije umwana w'imyaka 6, arambwira ati ubundi ibintu byanyu nibyo kubyara, ubusa ubyariye. Kandi koko byari bifite shingiro kubigaragarira ayo maso y'umubiri, ariko y'umwuka nta shingiro byari bifite. Ndangije ndavuga nti numva barantoneka. Ndangije ndavuga nti ariko Yesu arashoboye. Amen. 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 Ndababwira Imana ishoboye. Ndabwira Imana umubabaro. Hahirwa wababariwe ibicumuro bye, ibyaha bye byose bigatwikira. Hahirwa umunyambabazi, kuko ari uzazigira. Uyu muntu wari uri hano niyo ababaye, niyo agize umugisha uvuye kuri Uwiteka, ntabwo nawugukangisha kuko nzi aho byavuye biri. Nzi ko ibasha gutanga, ibasha no kwambura. Ntabwo rero wambwira ngo ibintu oya, ahubwo Yesu tukomeze tumwikomezaho, ibyiza biracari imbere, tumunambeho. Yesu wacu arashoboye, Yesu wacu afite imbaraga, Yesu wacu akiza umubabaro, Yesu wacu ararengera. Oya, niba uri n'umunyamibabaro uyu munsi Yesu azakurengera. Niba ubabaye uyu munsi Yesu azaguha umunezero. Niba uyu munsi ntabwo ufite Yesu atanga umugisha. Amen. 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 Topele vomeni dotali. Lele kuti beautiful. Tangaya bini dry. Ayaku
Gabriel Mando Imana yubahwe ibihe byose uri Kristo mwiza uri intsinzi y'abera uri amahoro yacu uri agakiza kacu tukwikomejeho twakwikomejeho intambara ari nyinshi twakwikomejeho tugira imitima y'igisiyoni tugira inzira z'igisiyoni ari wewe uyu muntu arahirwa nawe yaca mu gikombe baka nawe yanyura mu mibabaro araseka igihe kiragera agaseka ongera utwibutse kuye tujya ongera turebeshe amaso iyo tujya ni heza kwa data hari amazu menshi Mana yubaha ibihe byose urakoze mwuka wera ganza kandi utegeke imitima yacu ihembukire rwose kuba imbere yawe kandi uyigwizemo inzira z'igisiyoni urakoze urakarama ushaka n'ibyo ushima uduhanane n'abera bose twizeye Imana data n'umwana n'umwuka wayo wera amen.